iyi mining ni nshya bayita Sprout network. Nkuko ubibona iyi ni interface yayo. Iyi mining yatangiye ejo bundi tariki 2 z'uku kwezi kwa 9. Urumva imaze iminsi 3 itangiye. Mining nawe wayitangira. Dore ko itangira yatangiye application iri kuri Play Store no kuri App Store. Kandi iyo mining ifite application kuri Play Store cyangwa se kuri App Store, icyo gihe tuyiha nka 80% ko iyo mining ishobora kuzaba nziza, idashobora kuzaba scam nyine. Niyo mpamvu mbazaniye mining zimeze gutya kugira ngo mubashe kuyitangira, umuntu bishoboye akayitangira. Bitewe nuko naje gusanga hari nk'umuntu winjira muri mining ugasanga aravuze ngo mining niyo nza mininga yonyine gusa nta yindi nsigera mining. Ngo n'uburenganzira bwawe ni ku mininga, n'ubushake bwawe, ugomba guhitamo nyine ibyo ushaka akaba ari byo ukora nyine, nta muntu ugushyiraho agahato. Mbibutse ko gutangira ku mininga izi mining ni ubuntu, nta mafaranga bisabwa, ugategereza igihe application izaronshingira iyo coin yabo, cyangwa se igihe coin izagera ku isoko, hanyuma nawe ukabasha kugurisha za coin uzaba umaze kugezamo. Ngiye kubereka uburyo twabasha gufungura account muri mining nshyashya ya Sprout network. Nkurikira nkwereke akantu ku kandi. Ngiye mugiye ku bantu banyita Dario Stage. Mbere yo kugira ngo dutangire mbereke uburyo twabasha gufunguramo account, ndakubitsa ukanda like kuri iyi video, hanyuma unkandire na subscribe niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro wa Dario Stage. Reka dutangire. Nta kindi uri bukore rero, uratangira uza kuri application ya Play Store, hanyuma nurangiza uze wandikemo iri jambo Sprout. Uraza wandike Sprout gutya network. Gutyo uri kubibona kuri screen yawe, nawe niko uri bubyandike. Hanyuma niba ugiye kwiyandikisha muri mining nshyashya, reba link, reba referral code aho ngaho kuri screen yawe, hanyuma ubashe kuyikoresha kugira ngo ubashe kwiyandikisha muri mining nshyashya. Iyi mining ntabwo udafite referral code cyangwa se invitation code ntabwo wabasha kuyikora utarigeze uyikoresha. Nanone biba byiza gukoresha invitation code, bitewe nuko iyo ukoresha invitation code hari bonus baguha ukikigera muri account nyine. Ukigeramo imbere hari bonus baguha. Hano bari kuguha bonus ya coin imwe, naguhita baguha coin imwe nyine. Nubwo kuyijoininga iyi mining nabonye bitari gukunda nta referral code, bisaba ko uba ufite referral code. Referral code cyangwa se invitation code ni Darius 250 mu nyuguti ntoya, Darius 250. Okay, nta kindi uri bukore rero, urahita ubona application. Dore ngiye application yayo ni iyi, hanyuma uraza uyikandeho. Numara kuyikandaho application uraza uyinstall. Ngewe urabona application na install, nyuma nurangiza uzuyifungura. Ukiyifungura ni gutya irahita ifunguka. Dore nuko nguko irahita ifunguka. Noneho ahangaha barakubwira ngo continue with Google. Uvuga ngo nyine hano bakukubwira, hano hambere bakukubwira ngo uyihuze na email yawe cyangwa se na Google account yawe aho ngaho. Noneho ahangaha ha kabiri bakakubwira ngo ushyiremo email. Hano nukuvuga ngo hano ha kabiri nukwandika email na password. Noneho hari ahambere ni cya gihe nyine iyo email uyifite muri telefone, hanyuma ugahita ubihuza utiri ushyiramo ama password n'ibiki. Nukuvuga ngo nyine icyo gihe password abari ya email nyine, abari kwa kudukuntu nyine password bihujwe na email. Ukereka twe tunyure hano ha kabiri, turaza hano ha kabiri bitewe nuko ariho horoshye. Nyine hano bakubwira ngo winjire muri uyu mushinga, hanyuma utangire urugendo nyine rwo kwinjiza. Okay, nta kindi turi bukore rero, turaza hano dushyiremo email yacu. Hano turakora password, katubikore none. Okay, reka nze kwanze kano kantu tuno tuntu basobanuye neza. Hano ni email ushaka kugikoresha, hano ni password ushaka kugira nanone ukoresha. Hano urahita uza wemeze, hano uvuge ko warangije gusoma amategeko n'amabwiriza agenga iyi mining. Numara kubikora urahita uza ukanda hano create account. Icyo gihe no kuvuga ngo uraba ugize ute, uraba usoje gukora account. Reka noneho ngiye mbyuzuze vuba vuba. Okay, numara gukora account urahita uhinguka ahantu hameze gutya.
uvuga ngo ugikanda hariya nyine urahita uyinguka ahantu hameze gutya, barakubwira ngo enter invitation code. Hano nyine bakubwira ngo ushyiremo invitation code y'umuntu wagutumiye, urandika Darius nkuko dusanzwe twandika 250 mu nyuguti ntoya, uraryandika gutyo uri kubibona kuri screen yawe gutya, iyo niyo invitation code. Hanyuma uhita ukanda hano continue, hano uhita ukanda hano continue. Urabona hano noneho ahangaha handi duhindutse batubwira ngo let's set up your profile. Hano nyine akutubwira ngo dushyiremo amazina dushaka kwitwa, mbega nickname nyine tubwira dushyiremo tuzi akazina kacu. Hano nuvuga ngo nickname ushyiramo akazina ushaka, wenda urugero kanze dushyiremo wenda no urugero nyine no urugero. Hano uraza uhitemo nk'aga profile, hano urahitamo agafoto ushaka bitewe nuko twe turi gukora iyi mining, reka duhitemo kano gafoto kayo, sinzi impamvu bashyizeho utu dufoto dated. Hano nyine bakukubwira ngo bajye mbega nyine kano kemeze kugira ngo ujye umenya niba muri mining hari ibintu bageze ute, niba hari ibintu bahinduyemo bahite babikumenyesha. Uraza nako kemeze, hanyuma uhita ukanda hano continue komeza. None hano bakubwira ngo create your username. This will also be your code for referring another users that sign up with your invitation code. Uvuga nyine hano bakubwira ngo ukore invitation code yawe, ahangaha kubwira ngo ukore invitation code yawe, hanyuma uzajya utanga mu bandi bantu bashyashya bashaka kujoininga uyu mushinga cyangwa se iyi mining nshyashya. Hano nyine uraza ukore nuze referral code yawe, wenda tuvuge urugero kanikorera akangaka 12. Hano wowe urakora invitation code yawe, hanyuma urahita wemeza nyine. Iyi ni invitation code yawe uzajya uha abantu. Hari ya indi yo kugira ngo batwinjirire, ya indi nyine nabahaye murakoresha muri kunyinjira. Noneho sasa yiriya ya kabiri niyo muri bukore mwe abantu bazajya babinjiriraho. Hano bakubwira ngo welcome to the Sprout network n'ibindi start in Sprout network tap. Hano bakubwira ngo ko uzajya umininga buri masaha 24, hanyuma harimo ibijyanye n'amabonasi, ibiki amarevo gutyo nyine, harimo utuntu twinshi cyane uzagenda udusobanukirwa akantu ku kandi. Niba wakanze subscribe kuri iyi channel nta kintu uzatuburana, byose muzagenda mubimenya. Noneho hano uraza uhite wemeza, hano nta kindi. Nyuma hano bakubwiye ngo your privacy is personal. Hano ni ibintu byinshi nyine, naha ngaha uraza uhite wemeza. Hano uraza naha ngaha wemeze. Hano bakubwiye ngo stay in the loop, nukuvuga ngo hano bakubwira ngo ukande enable kugira ngo ubashe kubona notification z'iyi mining. Urakanda enable ujye uzibona nyine, ubona notification yuko mining yarangiye. Ukigeramo imbere interface yayo ni gutya irahita ikwakira. Hano barahita bakwereka utu tuntu nyine bari kukubwira uburyo bikora ku muntu mushya nyine gutyo, uragenda ukora next. Hano bakubwira ngo niho urebera notification, hano bakubwira ngo niho urebera aba referral team bawe byinshi nyine. Ya urabibona bari kukwereka invitation friends in team every member post your earning rate, ni ibyo nyine. Tap to start mining. Uvuga nyine hano bari kuhita batubwira ngo dutangire, no dukande hano kugira ngo dutangire ku mining. Ahangaha hano turahakanda kugira ngo dutangire ku mining. Urabona duhise dutangira ku mining. Iyo utangiye ku mining hari akantu gasona ndakekura kumvise. Hano urabona bari kuduha coin ebyiri nk'isa. What? Heruka ari coin imwe? Oya ni ebyiri. Urabona bitewe nuko iyi mining ikiri nshya bari kuduha coin ebyiri mu isaha, ndakekura kubibona. Coin ebyiri n'ibice bigera n'igice kimwe nyine. Hano nizo bari kuduha. Urabona ku mining ni nyuma y'amasaha 24 nkuko ubibona. Coin ziyandika hano niho coin ziyandika. Urabona dusigira coin imwe. Hanyuma hano handitse boost. Hano handitse boost. Hano uraza ukahakanda. Hano urahakanda akaguha publicity. Hari n'igihe batayiguhaye nyine, urabibona coin winjiza zitaziyongera bitewe nuko ukanzara boost. Ino ni booster nyine bateganyije yuko bazajya bahakanda bari
kugira ngo nyine bakwamamarizeho, mbega nyine nk'ibyo ngibyo. Urabona ukuntu hano ziri guhita ziyongera. Hano utuno tubusti ni 5, ubwo y'amasaha 20 ntanarangiye, nanone turongera tugafunguka. Iyo yatari yarangira wadusoje, urabona amaze kugira 3. Iyo yatari yarangira wadusoje, icyo gihe nyine urategereza mpaka amasaha 28 arangiye. Ya mining rate yacu turi hano ahangaha ku bihumbi, kanze nkabera iki neza. Mining rate turi hano, turi guhabwa coin 2 mu isaha. Urabona turacyari mu bihumbi 10. Urabona ko ntabwo twarenga ibihumbi 10, turacyari mu bihumbi 10. Ubwo nitumara kugera mu bihumbi 10 birenze, tuhita twimukira kuri iyi ngiyi ya 1 n'ibice nyine. Ino y'ibihumbi 100 kugera kuri miliyoni. Twavuye ku igihumbi hano batangaga coin 4, abantu binjiyemo ikiri ku gihumbi babahaga coin 4 mu isaha. Noneho turi ahangaha hano bari kuduha coin 2 ziracyari nyinshi. Urumva coin 2 ziracyari nyinshi, urumva coin 2 mu isaha, urumva amasaha 28 ni coin nyinshi cyane. Urabona nitwuzura ibihumbi 10 birenga, turahita tujya hano kuri 1. Nitugera mu bihumbi 100 tujye ku bice. Ibaze ko hari noneho kugira ngo wemere ukuntu zino mining zazirenze, hari n'abazinjira tugeze hano muri miliyoni 10 bari guhabwa tuno ducoin nkuko ubu ngubu muri Ruby network bimeze. Nibyo ngibyo. Niba hari n'ibindi ukeneye kuza kumenya, uraza nyine nawe ikorera ubushakashatsi witonze. Hano niho turebera abarifera bacu batwinjiriyeho. Hano aho ngaho niho tubasha kurebera abantu batwinjiriye. Hano ni settings, ushobora kuza ukagiramo ibyo uhindura. Leaderboard ni ukureba abantu bamaze kugiramo coin nyinshi cyane. Nibyo ngibyo nyine. Hano ni byinshi wowe uraza urebe nyine, urareba akantu ku kandi nawe uze uyikorera ubushakashatsi iriga. Hano tuje muri settings, harimo na white paper. Ku muntu ukeneye kumenya byinshi kuri iyi mining, araza asome white paper nyine niyo ibisobanura umushinga wose, uburyo uteye, uburyo uzagenda ukora gutyo nyine, buri kamwe ku kandi. Nizere ko rero iyi video igufashije. Niba igufashije, wibuke gukanda like, hanyuma niba hari igitekerezo ufite cyangwa se hari ikibazo ufite, ucyandika muri comment kugira ngo tuzakigarukeho tugisobanura ubutaha. Nkuko nandi kubabwira, urabona ko twakanze hano kuri booster. Urabona dutangiye kwinjiza coin zingahe? Tangiye kwinjiza coin 3 n'igice kimwe, kandi mu gihe turi kwinjiza 2. Urumva ko booster ni nziza cyane. Guys, twongeye dusubire mu zindi video rero. Niba ukeneye kuza muri group yacu ya WhatsApp cyangwa se muri channel yacu ya WhatsApp, reba aho ngaho muri comment, link barayipininzemo cyangwa se muri description naho link ibirimo, hanyuma uze utujoining. Njye mwari kumwe, banyita Darius.